ni show kabisa ku muziki nyarwanda. Bani byari danje, mbega fire, umuriro. Batwitse bakubise yaba Bruce Melody yaba The Ben, hariya amahitamo yo yabuze. Ariko icyiza twashimye nuko mu muziki nyarwanda kaba ari ubwabo bari barimo baduha ibyishimo. Abantu bamwe rero barimo baravuga ngo Bruce Melody yatsinze icy'umutwe The Ben, abandi ati The Ben niwe wateguye igitaramo yahaye umwana kugira ngo yisanzurire mu kibuga. Ariko byari fire, akabufire. Mbega Genesis ivuga ati muziki nyarwanda umaze kugera ku rwego twifuza. Aho abantu bitera amarangi, abantu bakiyandika mu bitugu 001, abandi bakiyambika iriya nyamaswa y'inkazi. Nahise mvuga ati kabisa dufite abantu barimo kwishimira umuziki nyarwanda, abantu barimo kwishimira urwego tumaze kugeraho. Ni fire, ni fire. Ni byiza cyane kabisa, tugomba gukomeza gushyigikira umuziki nyarwanda, tubereka yuko dushoboye. Yaza kuba byibura ari abandi wenda baje bagaperforming ugasanga bageze ku rwego abantu barimo kuvuga gutya ugasanga si abanyarwanda, aho twari kumva tutameze neza kuko twari gutangira kujya ducuranga imiziki y'abandi bantu. Ariko batweretse agaciro, batweretse imbaraga bafite. Ariko twihanganisha uriya Ndahiro Tycoon, Ndahiro, kuko ngewe uko nabonye bisaba kwitwararika, kuko reka mbabwire ikintu ngomba kumenya. Usibye ko wenda twagize amahirwe abanyarwanda tukaba dukundirana, ikindi tukaba duha agaciro umuntu ku buryo nta kibazo ashobora kuba yagira aho yaba ari hose, bakuguyaguye ahubwo bakagukubitisha itegeko cyangwa ugahanishwa itegeko. Ubwo urumva ubundi muri bino bihugu by'abaturanyi cyangwa bino bihugu bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu Bufaransa, mujya mwumva iyo habaye ibintu by'ibitaramo cyangwa habaye ibintu by'amashow, ntabwo habura abantu bapfa. Kubera iki? Urazana akavuyo gatoya cyangwa barabona hari ukuntu urimo kwitwara bidakwiye, bakaguhwanyura kandi uhita upfa bikarangira. Ariko hano baragoragoza bakareba. Yarabonye ukuntu uriya Ndahiro byari bimeze, numva sinzi wenda kuko ni amashusho twabonye, twongera twumva yuko RIB imufite kugira ngo imubaze icyabimuteye n'uko byagenze. Ariko ntabwo bikwiye kuba wasagarira cyangwa wasagarirwa, ko ubu ngubu ntituramenya uwasagariye cyangwa wasagariwe. Ariko uri mu maboko ataraye ni Ndahiro, ngo tuzagera tumenya amakuru bya nyabyo. Ariko bari abantu mujye mumenya ko ntabwo bapfa kugirira icyizere gusa ngo bagushyire hariya, hari imyitozo uba ufite, tuzanabamenyera ukaguhwanyura. Ariko wenda mu Rwanda ho ntabwo bahwanyura, ariko bino bihugu bindi baraguhwanyura rwose ukapfa ugasiga ubuzima. Mu Rwanda ho umuturage umunyarwanda aba agomba kubungabungwa, agafatwa neza, akagenda akaganirizwa, agaruka umurongo ameze neza. Mubwira ati pole sana gutangira umwaka uri mu maboko atari ayawe. Twizera yuko nawe urimo gukurikira Marika Africa TV ugomba gutangira umwaka umeze neza, kuri munyakazi ukora akazi. Reka buriya ari ibintu nabonye bariya kuri bano bahanzi bacu, agiye kubona umuntu umwe asohoye indirimbo ahuha umusatsi w'undi ubona umusatsi uvuyeho, ariko bashatse umuntu basa, undi nawe arangije arabireba baravuga ati sha ntago wankoma.
aba aragiye ashatse uriya mutipe mwamubonye kinini kibyibushye kingana gutya, aragenda nawe akizana y'igikoresho barimo gukora sajari babagisha inda ariko biriya ni byiza kuko no kuva na kera buriya umuziki habagaho gutebya cyangwa kuganira bakoresheje umuziki. Biriya rero yewe narabikunze cyane kuko bitwereka imbaraga, bitwereka uburyo abantu bakunda umuziki nyarwanda. Ariko nshaka kubabaza ubundi muri bano bagabo babiri uko mwababonye, mwabonye wa performinze neza cyangwa wabikoze neza arinde? Kuri njye narebaga nkabura amahitamo, nabuze amahitamo, naga Bruce Melody nkabona yahaye, najya kuri The Ben nkabona yabikoze. Hagati rero wenda abafana ako tureke gufana, tuvugisha ukuri, tuvuga ati wenda umuntu wabikoze neza n'uyu, kuko ntugiye ku marangamutima yawe wowe uvugisha ukuri ko wabibonye tu. Nagiye kubona mbona uriya munyamakuru aravuga ati ngewe uruhande rwanjye barukubise ndeba, barukubise ndeba ubwo ndavuga Mutabaruka ati bamukubise ajya mbona biteye ubwoba. Noneho undi arangije aramubwira ati nari nababwiye ariko kwigerereza, ugashaka kwigerereza umwana reka babwize ukuri, ibintu byatweretse ko abanyarwanda baracyafite umwimerere wabo, baracyafite gushaka ambiance. Ibintu twabiherukaga kera cyane mu gihe cya Muhammadu Mose, niho wabonaga abantu bakunda umupira cyane, aba Jimmy Gatete murabyuka bajya gukina za Bugande, niho abantu wabonaga bafite imbaraga, bafite ishyaka n'umuhate, kumva bashaka ambiance, ubona bishimye. Uyu munsi rero nongeye gusubiza amaso inyuma nibuka bya bihe, ariko mwumva abantu batebyaga bavuga ngo abantu umuziki bawushyize imbere cyane, bajya kuwureba kuruta uko bajya kureba umupira, n'abandi b'umunyamuziki n'abandi bakunda umupira nabo bagiye mu muziki. Ariko nahise mbona yuko buriya abanyarwanda dukeneye ibintu biri professional kandi bidushimisha. Nahise nibuka kijya gihe, sinzi nawe niba mwibuka kijya gihe ukuntu byari bimeze. Jimmy Gatete ajya gukina bakawumena umutwe ariko sha ngewe yariye njya nibuka ibintu bya kera nkahita mvuga ati kabisa bya kera. Uzi noneho igihe hajyaga haba imipira imwe y'imirenge kuna abantu bakinaga, abantu ukabona umurenge wose waje. Noneho icyo gihe hazaga no kuvuga ngo habayeho byaratsisaga, habayeho n'imirwano, ukabona avuga ati se nko kabyara mwe nk'ubu koko abantu. Ariko bya bihe sinzi ikintu kirimo gutuma abantu barabaye abarakare, abantu bararakaye, nta kwishima nta guseka. Ariko ejo nongeye kubona ko ibyishimo byo byari bihari, abantu barasekaga, ubona bazamura ubutoroshi, ukabona yuko kabisa ibyishimo byo bihari. Ndavuga ati good, iriya nibyo bikenewe. Rega ntabwo wahora urakaye, ntabwo wahora ubabaye wasaza imburagihe, ugomba kujya ucishamo ukishima ugaseka, ukareka ibintu ibona bikubabaje kuraho uvana mu nzega. nta myaka uriya nubwo wenda kariya gateme bagakoresheje mu buryo butari bwiza ngo nta myaka 100, wenda imyaka 100 irashoboka kuko nabo tubona bayigira, ariko nta myaka 150. Ariko ntugenda nabi ukajya wirwa wirakaza wigira gute, uzasaza vuba. Finish mwita ucaho finish, usanga ibintu bikubanye isobe mu isombe. Isobe mu isombe bitari ibibazo. Ariko mbabwira ko nanjye ndi hafi kubategurira igitaramo, nanjye muzitabire.
muzamure ubutoroshi. Ariko mbabwira ngo abantu mukurikira Marika Africa TV, murabona habura iki kugira ngo natwe tugire kuri rwa rwego, rwa rwego ku buryo turuzamuka, barakujya bavuga ati Marika Africa TV hejuru cyane. Harabura iki? Ndabizi tumaze kuba abantu b'umuryango mugari munini kandi turacyaguka. Hari icyizere cyo turacyaguka, kuko njye ndashaka gutegura uburyo twajya dukorera hano ibintu by'ibanga cyane, ibintu by'ibanga rikomeye cyane. Ngiye kubivuga ariko bamere nk'abapasiteri. Ngiye gutegura ku buryo umuntu wese uzajya ugira hano kuri Marika Africa TV azajya agira ikintu ahakura, yaba icy'ubumenyi, yaba n'ikijyanye n'ifaranga. Kuko iyo promotion ndabizi zabo. Rega twebwe hano urabona ntago tuba duhamba imbwa, buryo umuntu uhamba imbwa nta kintu abona, ariko siyo ko twebwe urufaranga tuzajya turubona mu minsi iza. Ntabwo uzajya uza hano kuri Marika Africa TV ngo utahe uko waje. No, tuzajya tunakorana competition. Muze hano tuganire bya nyabyo, tuganire live, tuganire noneho icyo gihe niba waje no kuri Marika Africa TV uzaba ugenda umeze gutyo ufite urufaranga. Ibyo rero ndashaka ko tubitegura. Tumaze kuba umuryango ugizwe n'igihumbi magana, igihumbi na aho ngaho rero niba twamaze kuba umuryango ungana gutyo, tayari ubwo twamaze kugenda. Ubwo rero agapira ndakabasigiye kugira ngo dukomeze dutegurane. Hari ekipe tekinike turimo gutegurana, ariko bitavuze ko hari abantu bafite skills twagiye tuganira hano kuri channel. Ndaza kureba nimba nabona namba zabo, ariko nawe ushobora kutwandikira ko ngaho habaho nimero, cyangwa ukatwandikira aho ngaho tukavugana ku buryo dushobora kwinjira muri iyo system imwe mu murongo umwe, kandi bizatugirira umumaro. Buriya akantu gato karagenda kagakura kaba ikintu kinini. Niyo mpamvu rero ubumenyi, amafaranga byose bigomba kugendana. Reka ndekere aha ngaha rero babwira ngo Marika Africa TV irabakunda. Wibuka gukubita like, share, comment kugira ngo dukomeze tuzamure uno muryango mugari. Ndabakunda rero. Sawa.